Yes, nongeye kuguhereza ikaze ngusuhuza aho uherereye hose, wowe udahwema no gukurikira ibiganiro byinshi cyane bya buri munsi tugenda tubagezaho uko bwije n'uko bukeye. Yes, batangiye bavuga ngo impirimbanyi y'isuku, mbese nyine ni umuntu uba umaze igihe kinini akora umwuga, mbese ni umuntu uba umaze igihe kinini akora icyo kintu. Ni imyaka 18 Musabyimana yarahariye umutima we Kigali ikeye, mbese nyine we yarahisemo gushyira Kigali ku mucyo, mbese mu byo akora byose akaba agomba kuba azi ko Kigali ikeye, mbese amasuku ahagije. Ibi ngibi rero bishyizwe hanze nyuma y'uko hamaze gukusanywa amakuru ameze gutya, mbese ibi byose nyine bivuzwe nyuma y'uko bagiye bakusanya amakuru basanga koko icyo kintu nicyo. Amashashi mu mihanda ya Kigali yabaye amateka, ntushobora kubonamo ibishishwa by'imineke, iby'ibisheke n'indi myanda iyo ari yo yose. Isuku muri uyu mujyi ntabwo yizanye kuko byasabye politike ihamye ya guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda igamije kwimakaza imibereho myiza y'abaturarwanda. Igikomeye rwari urugendo rwo guhindura imyumvire y'abaturage ku buryo bumva neza ko isuku ari ingenzi kandi ko bagomba kuyigiramo uruhare, bagomba kwiteza imbere nyine nk'uko ari abanyarwanda. Uko gusa neza k'umujyi wa Kigali ntabwo byikora kuko hari abakora umunsi ku wundi kugira ngo uhore ubera abandi icyitegererezo. Abo barimo na Musabyimana Agnes udashobora kugoheka mu gihe Kigali idasa neza. Umunsi we wose yabuhariye isuku mu mujyi wa Kigali, mbese nyine we avuga ko isuku itari mu mujyi wa Kigali we ataba atuje, mbese ataba anatekanye. Atuye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Kuva muri 2007 uyu mubyeyi w'imyaka 60 y'amavuko akora isuku mu muhanda. Niba akunze kunyura mu muhanda uhuza Camp Kigali n'ahasanzwe nko mu Kanogo, uzamubona kenshi guhera saa 12 z'igitondo kugeza saa 10 z'umugoroba. Akorana isuku akanyamuneza, ubona ko yishimira ibyo akora, mbese nyine ubona ko nta n'ikibazo abifitemo. Mu kiganiro yagiranye n'Igihe yagize ati iyo nkigera mu muhanda ntangira kwita ku bintu by'imyanda abantu bawutayemo, mbese nyine abagiye baguramo ikintu cyangwa se abagiye bafata ikintu bagatamo wa mwanda, byose atangira kugenda byitaho, nkabitoragura mbishyira mu mifuka, n'indabo zifite ikibazo ngenda nzikuramo, mbese nyine nkagenda nzikorera amasuku. Iyo muganiriye akwereka uburyo akunda aka kazi, kuko uretse kuba atewe ishema n'uruhare agira mu isuku y'umujyi wa Kigali, nishimira ko kamufasha mu buzima bwa buri munsi bw'umuryango we, mbese nyine n'uburyo abayeho. We akubwira ko nyine byose abyishimira, mbese nyine aheshejwe ishema n'ibyo akora. Ibi byose nyine akaba agenda agaragaza ko nta kibazo bimuteye. Mbere yo kwinjira muri aka kazi, Musabyimana yacururizaga ku muhanda abazwi nk'abazunguzayi. Kuri ubu ukujije abana 5 kandi yabonye ubushobozi bwo kubarihira amashuri yisumbuye, ndetse nyine ibyo byose yagiye abibona bitewe n'uburyo we yiyumvaga, bitewe n'uburyo yakoraga ako kazi. Aho yagize ati nta mwana wanjye wigeze asabiriza, mbese nyine nta mwana wigeze usabiriza cyangwa ngo abe imbobo, nyine abe yajya mu mihanda ngo beri wa wundi wasariye mu mihanda. Hoya, ikindi ikintera imbaraga ni ukubona umujyi wacu usukuye, abadusuye bakabona ko umeze neza, nanjye ubwanjye nabigizemo uruhare, mbese nyine akomeza kugenda avuga ko nawe yabigizemo uruhare. Musabyimana yasobanuye ko hari bake batarumva ko badakwiye kwanduza imihanda. Icyakora iyo abonye bene abo abakebura akabibutsa icyerekezo
cy'abanyamujyi, mbese nyine akabereka ibyiza by'umujyi ukeye. Yavuze ko kuba imirimo y'abakora isuku mu mihanda ishimwa ku rwego mpuzamahanga nabyo biri mu bimutera ishema, mbese bikaba binamutera nyine akanyamuneza iyo yumvishe koko igihugu cye cyamaze gushimirwa cyangwa se cyamaze guhabwa ako kanyamuneza. Hari ubwo umuyaga mwinshi umanura amababi y'ibiti bikikije imihanda akayanduza, ariko Musabyimana ntajya abyinubira cyangwa se abe yavuga ngo ibi nta kuntu nabikora ngo gutya na gutya, hoya, kuko azi neza ko ibyo biti nabyo bifite umumaro munini ku buzima bwa muntu, mbese no mu mujyi ubwawo. Yerekanye ko mu gihe igiti kiguye nko mu muhanda, polisi y'igihugu n'izindi nzego zibafasha gutegura umuhanda hifashishijwe ibikoresho byabugenewe, nabo bagakubura nk'uko bisanzwe, mbese nyine ibyo byose bakabikora. Ubuzima bwe butari mu kazi ni ubusanzwe, ni ugusenga, gukora isuku no kwizihirwa ari kumwe n'umuryango we, utibagiwe no kwita ku buzukuru, ndetse nyine no kwita nyine ku bandi bose abona ko bagomba kwitabwaho. Ibyo byose rero akaba abikora kandi akaba abikorana nyine akanyamuneza, mbese akaba abikora kandi yishimye nta kibazo na kimwe bimuteye. Reka nkubwire ukomeze ugire ibihe byiza, nanagusaba gukanda subscribe. Ciao ciao.